jani basibyishimo nagira umukuru w'igihugu amamagaye akashimira ati nuko nuko warakose urumuturage mwiza nibaza umusumwami w'ijuru Yesu azampamagara ati warakoze mwana wanjye wakiranutse muri bike wino nkugabiye byinshi twibaniriteka oho nzamuhobera nzamuhobera nzamubwira amakuru y'urugendo rwo mu isi sinzahaga kumubaza icyo yanciye ngo anshungure nzamuhobera nshira urukumbuzi uwo munsi urahindiye oho nzamuhobera nzamuhobera nzamubwira amakuru y'urugendo rwo mu isi sinzahaga kumubaza icyo yanciye ngo anshungure nzamuhobera nshira urukumbuzi uwo munsi urahindiye Tegereje ubuzima tubayeho mu Yesu kigereranya n'abakurambere bajyanwe mu ijuru badapfuye nka Henoki na Eliya wahita wicira urubanza uti ijuru riri kure yanjye abera dusabwa guhoza intekerezo zacu mu ijuru nubwo ari ikizami kuri twe kubwa Kristo tuzaritaha si nkuru oho nzamuhobera nzamuhobera nzamubwira amakuru y'urugendo rwo mu isi sinzahaga kumubaza icyo yanciye ngo anshungure nzamuhobera nshira urukumbuzi uwo munsi urahindiye oho nzamuhobera nzamuhobera nzamubwira amakuru y'urugendo rwo mu isi sinzahaga kumubaza icyo yanciye ngo anshungure nzamuhobera nshira urukumbuzi uwo munsi urahindiye ndabizi neza ko nimubona nzasubizwa ibibazo byose nibaza ariko nzamubaza kimwe nzamubaza icyatumye ankunda mfukame mvane mikamba ryanjye nimuhe nini wo ukwiriye ndabizi neza ko nimubona nzasubizwa ibibazo byose nibaza ariko nzamubaza kimwe nzamubaza icyatumye ankunda mfukame mvane mikamba ryanjye nimuhe nini wowe